Équipe champion, l'équipe Ngirangonziza, munatatiri wajya muri detail nyinshi, ni équipe nziza twakinaga nayo, ni équipe imenyereye gutwara ibikombe, Ngirango yari finale nziza yaba ku ruhande rwacu, twerekanye umukino mwiza, APR nayo yerekanye umukino mwiza, nubwo badatwaye igikombe ariko mu byukuri ntago umuntu yabura kubafelicita nabo match nziza bakoze, Ngirango abantu barebye match nziza. Birumvikana rero nkatwe dutwaye igikombe ntakiri ntabwo usibye kubwira ko twishimye turanezerewe ni igikombe gifite icyo kivuze kuri twebwe birumvikana igikombe kiruta ibindi mu gihugu ni igikombe cyiza turishimye nanashimira n'abakinnyi bose mu by'ukuri kuko twebwe akazi kacu kaba kari hanze y'ikibuga bo bari mu kibuga nabo bakora akazi ka ngombwa akazi umuntu wese ashobora kureba waje muri stade ariko ngira ngo akacu aho tugakorera wenda nitwe n'abakinnyi gusa ariko ngira ngo babaye spectacle kandi ngira ngo nabashimira mu by'ukuri buri wese individuellement kuno yitwaye ndetse na ekipe yose muri rusange kuno bitwaye birumvikana n'ubuyobozi nabwo no kubushimira kuko ngira ngo yabwatubaye hafi ngira ngo turi myiteguro gutangira championnat kujya mu mashamwa nyafrika ibyo byose rero navuga ko bidushimishije bitewe n'uko shobora kwitwara uyu munsi. Ya ngira ngo game plan yacu kwa rugukina birumvikana dushakisha cyane cyane Rishari dushakisha Elijah dushakisha Jibril Muhajiri kuko n'abakinnyi bari creative bashobora kuba bafasha Elijah ariko nanone gahunda kwa rukugarira neza mbere na mbere hanyuma twareba ukuntu twanone twategura gushaka igitego ngira ngo twabigerageje kenshi hari ibitego twarase wenda ku makosa amwe namwe y'abakinnyi ba APR ariko ngira ngo nanone ni natwe dushobore kuyakonkretiza so game plan yacu mu by'ukuri kwa rugukina tugakina umupira utuje nta pressure nta gitutu ariko nanone dufite targets ku bakinnyi bacu aribo Elijah Kirongozi Muhaji ndetse na Jibrin ogomba no kuza gufasha Zidane cyane cyane kuko yakinaga umwanya adasanzwe akinaho surumva ko navuga rero ko Kuruwari mu by'ukuri yari ikeneyemo imbaraga nyinshi cyane Kuruwari ya Gilbert ndetse na Olivier urumva yari Kuruwari nziza y'abantu babiri bihuta ugashyiraho Mbaoma imbere ugashyiraho Ramazan mwiza Bosco ni mwiza nyuma yabo Dauda na defense iri costo ya Clement ndetse na Yunus ndetse na Claude na Oli so overlapping so ngira ngo game plan yacu yaduhiriye nitwankesheje igitego ndetse twagerageje no gushaka ibitego wenda na navuga ko nakufura wenda sinzi wenda amasharaza kutwereka ibindi ariko ngira ngo uko nabibonye yashobora kuba cyari igitego ariko ntago wacyo barakitagiyemo ngira ngo rero game plan yacu kwari ku pressing APR high kuba pressingira iwabo kudatuma basohoka fasiruma kandi nubwo bitaduhiriye muri match yose ariko hari aho byagiye biduhira gutuma batigirira icyizere ko bafite abakinnyi beza tekinikuma bashobora gukrea ibitego bashobora gukrea uburyo bwo gutsinda ngira ngo rero navuga ko hari urwego twabigezeho then second half nanone twagomba gukosora mu makosa cyane cyane yo kuhapera umwanya wo gukina kubareka bakisanzura ndetse no kwitonda cyane mu mipira y'imiterekano kuko hari ukuntu byajya bigaragaramo ko tutari tumeze neza ariko second half babikosoye ngira ngo rero ya twashobora gukina inota 90 nta ushoboye kwinjiza undi gitego then cyakurikiyeho ngira ngo ni penalty ngira navuga rero ko zaduhire niba nazita ko zaduhiriye cyangwa twaziteye neza ubwo buri wese arafata uko abyumva ariko navuga ko mu by'ukuri tunezerewe na game plan yacu ukuntu yagenze kugeza kuri penalty ya ngira ngo twarabimenye nkuko namwe mwabimenye ngira ngo iminsi ibiri mbere yuko uyu mukino ubako tugomba gukomeza gukoresha umubare twari dusanzwe dukoresha muri championnat so ngira ngo ntabwo byari byoroshye iyo wamaze gutegura ekipe uvuye muri pre-season bose barashoboye kuba kureba abakinnyi ugerageza no gutegura ekipe izajya mu marushanwa nyafurika navuga ko wenda tutari tubyiteze ko byahinduka ariko uko byarangiye batubwiye ko tugomba gukoresha batandatu of course byagomba kudukoma mu nkokora ariko twaricaye n'abakinnyi na staff tureba mu by'ukuri effectif dufite ahatameze neza hakeneye imbaraga wenda muri match dufite ya APR ndetse nanone no kureba uburyo wagira yo balance mu izamu muri defense hagati ndetse n'imbere
mbese ekipe kuburyo ibaye equilibre ngira ngo rero navuga ko byaduhiriye nta ntaciho kinini cyane cyagaragaye ku bakinnyi badahari kandi nashimira abakinnyi bose uburyo bitwaye muri match yaba ba Samuel ba Yakubu ba Zidane ba Ashraf ukuntu baje buzanya na bagenzi babo kandi wenda batarakinanye ama match tuvuye muri Uganda ngira ngo batweretse urwego rwa maturity ruri hejuru umuntu yabashimira then Saint-Jobe ngira ngo twanze kumurisika kuri match kuko yaramaze iminsi akora wenyine ariko ubabare bwarashize mu nyama y'inyuma mu itako ubabare bwarashize warimo gukora training ngira ngo rero bya byose tuzajya kugera kuri Constantine tuzi urwego rwe ariho kandi ngira ngo tuzanajyana so biraduhana none andi mari yo kugira ngo tumwasesinge turebe niba koko ari fit kuba yakina iriya match Christian je sindamenya niba arasinye urumva turacyategereje nagira amahirwe akabona ekipe ngira ngo birumvikana ko tugomba kumusimbuza ariko ntago twakwihutira kumusimbuza tutaramenya koko mu gihe niba tutazongera kumubona navuga rero ko byose biracashoboka nagenda turamwifuriza amahirwe kandi tuzashaka ukuntu tumusimbuza then ngira ngo nico navuga kuri iyo kesi ya Christian kugeza kakanya gahunda yo kugenda rero ngira ngo narindi concentrate kuri match birumvikana ntabwo gusa icyo nzi cyo gahunda nari naratanze kuri equipe ku bayobozi no kugenda ku itariki 12 ubwo rero gisigaye no kumenya koko niba tuzagenda koko kuri iyo tariki cyangwa se tuzagenda bukeye bwaho cyangwa se undi munsi kuko murabizi ingendo nazo zibamo ibintu byinshi bitandukanye ariko na ndizera ko wenda amatariki twapanze tuzagendera nta kizahinduka urakoze cyane ururimi guhuza imikinire imyumvire kumenyana niko kamaro ka pre-season akenshi rero ntago nakubwira ngo wenda uburyo twizwe muri pre-season ibyo bitumye dutsinda match ntago twa tubizi ko turi butsinde twaje gukina ariko nyine umupira nyine nuko nguko bigenze ya tuzakuwa tuzu uri butsinde ngira ngo ntago twakubona stade yuzuye gutyo twese twaje tuje gukina hanyuma uri bukine neza uri buhirwe n'umunsi atsinde ngira ngo rero nta wabihuza na pre-season ku ruhande rumwe ariko nanone ngira ngo ugiye mu bya pre-season APR yagize igihe cyiza cyo kwitegura kuturusha ko yagiye mu rushanwa za Sekafa akinye na Simba amakipe ari ku rwego rwo hejuru rero ngira ngo bishobora kwa haraho byahurira cyangwa se ntubihe pourcentage nini